Bamikwano, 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 darling, you are sweetie. Yala, what about Squari Kakati? Mubiuke, Mubiuke. Kakati bamikwano. Shakira waju, Shakira, by the way, mregamba bwigire. Ngiranga abantu menshi mukomeje no kubigenzura mukomeje no kundeba pe abantu bagurikirana barabizi ni nge muntu wa mbere ushobora kubwira ijambo umuntu akandota aho yicaye akantekereza yaryama akabura ibitotsi no gusinzira bikamunanira nge Shakira kobera ko nge ndabizi iyo mpano ndayifite kandi nza for peace for peace Nababwiye ko nanjije isobora kunkurikirana. Icyo cyo kirazira kikanaziririzwa. Nanjije ni nimwe ishobora kunkurikirana. Clara, ujye ufata umwanya mu gitondo. Ukiyitaho. Ujye ufata umwanya ukiyitaho mukwano. Ibi bibara, iyi ni karoti, iyi ni orange, iyi ni pome, iyi ni ndimu. Gerageza wisukure usukura umubiri wawe mbere yo kwicara ku ngo z'abandi by the way sinzi umuntu ninde bigeze kuvuga ngo kararangaza n'urufuzo that is true ushobora kubuza n'urufuzo isaha ya jigijigi yagera ukazana urufuzo aho kugira ngo ugire gute usohore amayiringi Mungwe kumazi. Kakati karara, reka nkwigisha isomo ryo kubaha umuryango w'abandi. Kuko nicyo kintu ubura mu buzima. Nimba ibibazo ufitanye na Sabi. Ndetse na Minga, ni Minga uriya mukobwa sinkunda kumumenya pe. Ndababwiza ukuri. Ibibazo mwagiranye byari ibibazo byanyu. Minga yaryoshye kukuruta. Nima Minga yararyoshye kukuruta. Don't wibifiringa wibizana mi ikiberabera ngo bizanemo nuza ubyimba umutima wibyimba umutima abagore bararutana ntaga abagore baryoha kimwe none nimbuzana urufuzo undakazana amazi muzahurira hehe nimbuzana urufuro undakazana amazi biza bari ndabwo nuburwayi sinjye wabivuze kakati mukwano buri umuryango ni ikintu gikomeye nubo nurwaye rwarasenyutse rugasenyukiramo imbere unuzifuze ko mugenzi wawe yasenya urugo urugo kurwubaka birarushya urugo kurwubaka birarushya ushobora kubutakize yes muri wowe ushobora kubudafite gahunda yo kubaha umuryango wawe n'ibyo uvuga ukabudatekereza ku bantu uzabyara bazabibona wabyeye abahungu byara n'abakobwa urumva mukwano daring ibi byose bizakugarukira trust me bizagaruka kandi bizagera no kubuzukuru aho ngaho niho Imana ibera inyembaraga Sabe yasambanye na nyoko yasambanye na mwene wanyu yasambanye na bashiki bawe na barumuna bawe kuba yarakwimye kuba mwararyanye yarangiza akagutera uw'inyuma akumva nago bivamo urukuzana urufuro akumva nago yakwihanganira ibyo bifuro ubwo nicyo kintu cyonyine gituma wumva ugomba guhagarara ku muntu ukamushyiraho mamaneko ukamushyiraho kamera ukamushyiraho akatambutse hose ahagenze hose by the way abantu mwagombye gusobanukirwa buri iyo umuntu akwanga akoresha ibishoboka byose kugira ngo nibyawe byose byangize ibyo ni ibintu dusanzwe kiretse utabizi kiretse injiji nababwiye ngo injiji nizo zonyine dashobora gusobanukirwa ariko irebe no mu buzima busanzwe iyo umuntu atagukunda naho yicaye kuvuga nabi mukwano daring iva ku bagabo babandi bararura abagabo babandi bararura mukwano daring iva ku bagabo babandi Nakubwiye ni umugabo yisengera urugo n'umutizi nyundo mureke arwisengere. Ndonyana ndongera ndavuga ni hari abagore babizi neza k'abagabo babo babaca inyuma. Baba babizi banihanganiye bakeba bawe so by the way ufite bakeba bawe na urabizi kuba fiti. Kandi urabizi ko umwe aca mu cyumba cyangwa undi agaca mu cyumba cyo kubera ko sinekereza umugabo muzima. Utekereza ku muryango ufite abana bazabyuka mu gitondo bakavuga ati papa mama ufite urugo rwiza rushimishije
ushobora kwihanganira umugore nka karara urira umugabo wabandi ataruwe aho ngaho n'umuntu utabona n'amaso y'umutima arareba wayi karara ananirwa kureba ibyiwe akajya kureba iby'abandi gucyo nanirwa kumanaginga bakeba bawe ukajya kumanaginga bakeba babandi itekerezeho by the way reka mbaze ngubwire imihanda yarakwanze pe iyi mihanda yarakwanze nta kintu ufite ubwira abanyarwanda kandi ubu ngubu tujya tubyukira mu matika abanyarwanda badusorome hiki rurubyiruko rudusorome hiki nkatwe bakuru budusorome ho ko twirirwa twinjira mu ngo z'abandi budusorome ho ko twirirwa twigira gute by the way numvise ngo wanutse akarirura kumva uwo ni njyewe Shakira uwo ni njyewe Rest in peace dore imbogo nigeze kumubwira ndiro imbogo itondera imihanda irarura uce bugufi bane nabantu nimba atari ibyo uzataha inyamasheke n'amaguru yavuyeyo mu gitondo arambwira ngo abashingwa buzuye mu mujyi wa Kigali bazamburira tike arangije arambwira ngo uri mbona bihitwa iryo jambo muzarikosore wagita mbona bihitwa wambona mbona bisasema we sub to you icyo mfa nuko icyo mba nagutambukije kiba cyakwicayemo kandi njye y'umuntu maye message ngabona yamwakiriye ayo niyo mahoro ngira ngarya no kugapome ngarya no kugapome kandi gakonje no bro takonje eka ngusoye kindi kintu Shakira nagari kuri social media kubera ibiryo That's why njye ibintu byanjye ubona mbigenza gakeya. Mvuga ibyo ngomba kuvuga. Ariko aya social media iramutse ihagaze wabahuti. Social media iramutse ihagaze wabahuti. Ntari abantu batari kuri social media kubera ko babuze ibyo barya nshuti yanjye. Wowe uri kuri social media kubera inzara. Ariko hari inje ndi kuri social media kwegeranya abantu mbereke n'ubuzima bwo hanze hano uko buhagaze bakurebereho n'icyitegererezo nimba ufite inshuti nka karara yikure mu buzima bwawe kiriya ni igisebe kinuka cy'umuvogo bagore bagenzi banje nimba ufite inshuti nka karara yikure mu buzima bwawe mwige kubaho nkamwe kiriya ni igisebe cy'umuvogo kimunga umuntu mu gitondo kikabyara kanseri Mukomere imana makirimba mwumvise icyo mvuze. Nana mukwano karara Shakira katuririka. Katurika nje sinza kugutuka mukwano. Sinza kugutuka. Ikindi cya kabiri by the way wigeze gukora video uravuga ngo bintu byawe na sababu bigitangira wigeze kuvuga bavuga ngo ukunda Shakira ni we muntu uvugisha ukuri icara hamwe mwigishe kubaho. Mwigishe ubuzima. Kubera ko wowe uribwira kuri uri kubaka ariko nshuti yanjye uri gusenya kandi umuntu ushaka gusenyera wigeze wagiye kureba uburyo yateye umuto w'umugabo we uramugore ni intwari mukwano hari abagore utazi utera isese mutazi unaruka uvuga ngo nyanya ngo sabe ngaza sabibazi wowe cyangwa izabaza arasaba umugabo umugore we Ese sabe yarongo y'umwana w'imyaka utaruzuza imyaka yagize ati Nimba yirongoreye umugore w'umupfakazi n'umupfakazi Nimba yari yirongoreye umugore w'umudivorce gatanya urara kugira gira ate barababaza abaho bate barabagore babazabaho bate bagomba kujya baryamana n'abagabo banyu bagomba kujya baryamana n'abagabo banyu so karara let me tell you my dear Shakira nundi muntu Shakira nundi muntu By the way akantu otima Shakira rindaya Shakira inda Uganda mukwano darling waruriyo ndaryamanye na so cyangwa nyoko icyo ngicyo ni ikimenyetso cyerekana kuri ruza uri ruza nje Shakira social media ndayimaneginga si imaneginga mbaha ibyo mugomba ibyo nchaka ibyo nashaka nkabimira ejo bundi washatse gukora surprise umugabo wawe ngo anniversary yambaye ingofero yafunze ameze nk'ininja zo muri nyabugogo nago umugabo wiyubashye bamushyira muri kamera mukwano darling abagabo biyubashye nago bajya muri kamera hajya mingegera inyera rusatsi that why sabanabihisha Part 2 irahari kangire nirira kutubuto nse neza